bidukange dutegereje Mesiya kanda zaza Mesiya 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 urumugabo w'intwari pe iyurambuye kuboko kwawe imiyaga n'imiraba birahunga ko itorero ni ry'Imana yego niwe waryitangiye niwe warimenye amaraso ikiremwa muntu ku isi turi munsi y'ukuboko w'Uwiteka Imana rero harahaniza kanda harahiza kanda ububyutse bwongere buze iyi ni Humura Program TV umuryango mugari w'ijambo ry'Imana ishakiro ry'ubutumwa bwiza wawe ikaze gino nawe dufatanye kwamamaza ubwami bw'Imana tutangiye tugusuhuza kandi tukwifuriza amahoro ndetse n'ibigisha biva ku Mana data twese weho mukunzi wacu ukurikirana ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu dufashe umwanya kandi tukwifuriza kugubwa neza mu kazi kawe uri gukora uyu munsi birashoboka ko nta kazi waba ufite cyangwa ukaba uri kunyura mu buzima butakoroheye ibyo bijye bibaho mu buzima ariko kandi nanone dufashe umwanya tukwifuriza guhura n'ukuboko kwiza kw'Imana kugira ngo iguhindure amateka ubuzima bwawe burusheho kugenda bumererwa neza cyane njye wumva ni Ngoboka Miriam Theo nkuko mubibona kuri kamera turi kumwe n'umutumirwa tugiye kumusaba atangire atwibwira kugira ngo tuze kwinjirana mu kiganiro mwamaze kumumenya neza mwese ndabaramukije mu izina rya Yesu abari hafi n'abari kure abari ku migabane itandukanye mwese mugira amahoro uburinzi bw'Imana babonekeho amazina yanjye nitwa Bigira Imana Rora nsengera mu itorero rya DPR ndi umugabo mbyaye kane abakobwa batatu n'umuhungu umwe ndi umuvugabutumwa w'umuhamagaro Yesu abaho umugisha nizere kumeze neza turi amahoro turashima Imana yuvuze ngo byaye kane ufite madamu bose ni amahoro bose ni amahoro umuryango twese turi bazima ni iby'agaciro kandi ni byo kwishimirwa ni byo gushimira Imana kuko ni byo ubutwari Imana iba yakoze ni byo ubutwari buriya umuntu aryamya bakacya mu gitondo ari muzima umugongo utavunitse yazamuye umwuka bikemera aba ari igitangaza Imana yakoze hanyuma rero nyemerera mbere ko twinjira mu kiganiro nyirizina ubanza turageze Imana urakoze cyane Mana data wa twese turagushimiye kuko uduhaye kuramuka kandi ukaba twongera iminsi yo kubaho dusengeye abazadukurikira kugira ngo imbaraga z'Imana umwuka wera azaherekeze abo buhamya tugiye kuvugira kuri iyi cano umwuka w'Imana kandi azongera imwe abantu byiringiro urakoze kukumvisha gusanga kwacu ni mu izina rya Yesu amen Rura umukristo ubundi wakijwe ryari njyewe nakijijwe 1995 ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatanu ntangira umurimo 96 kumva natangiye umurimo ndi umwana reka mbivuge ku 96 nari mfite nk'imyaka nka 15 15 gutyo ariko Imana yakomeje kubana nanjye abadukurikiye mwumvishe yuko ari muri ya ndirimbo ivuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga weho dukurikiye wakiriye Yesu ryari wakijijwe ryari kugira ngo twumve yuko utibagiwe igihe wakizwaga hanyuma uragira uti natangiye umurimo nkiri umwana 96 ubundi weho niki cyatumye ukizwa so njyewe navukiye mu Mana kubera mvuze ngo navukiye mu Mana navutse mu rugo dusenga ngira n'amahirwe ayo masengesho y'ababyeyi aramfata ngira n'amahirwe ngira Imana impamagara ntarasayisha nguko uko gahunda zimeze hanyuma rero uragira uti natangiye umurimo w'Imana umurimo w'Imana watangiye icyo gihe wari umurimo w'Imana ki so natangira dutangira ivuga butumwa mu gihe cyacu hari hariho ububyutse ububyutse ubutigeze bubaho Imana ikavuga ibintu ikabisohoza mpamya neza no kuba mpagaze kuri iyi kamera biri mu isezerano ry'Imana ubu Imana ishohoje isezerano kuko dutangira ivuga butumwa twatangiye ari ijambo ry'Imana hari ubuhanuzi ari amaherekwa ariko biri hejuru bitandukanye n'iby'iki gihe ariko Imana ikajya ibana natwe Imana yadukoresheje imirimo n'ibitangaza muri kino gihugu ndi mu bantu bazengurutse u Rwanda kuko mu Rwanda nta murenge n'umwe ntarakandagiramo
urikumva ngenda mvuga ubutumwa mu paruwasi aho navukiye twe gutyo aduturanye birazamuka ndazenguruka yewe ngira no ku rwego rwo kwambuka imipaka ari ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana rireme bitariho bikabaho ijambo ry'Imana n'ubuzima buri umuntu udasenga abafite ikibazo naho yaba afite ubushobozi ariko ubuzima butari mu Imana bafite ikibazo uragira uti ntangira umurimo w'Imana narazengurutse ibihugu nazengurutse igihugu cy'u Rwanda ati kandi icyo gihe hariho ububyutse butandukanye n'ubwo ubwo nta buhari ubu nta bubyutse buhari oya ndamutse mvuze ko n'Imana yarimutse oya ushobora kuko maze iminsi mbitekerezaho mbona igihe cyacu ububyutse ukuntu twasengaga tugakora amasengesho iminsi ibiri twibereye mu cyumba cy'amasengesho mbese twaretse imirimo yacu Imana ikaduha amakuru kandi Imana uri gusenga ikavuga ngo mwana wanjye nza nkoze iki nawe uhita ugira mu ibyiringiro mwana wanjye ndakurinze mwana wanjye mpfu hari ibintu nsibye ku buzima bwawe uhita ugira mu ibyiringiro aho ngubu rero ubona isosi yivanze ni nshishi ubona ibintu bigenda byivanga ariko nubwo byivanga uko Imana yari kera na n'uyu munsi ni kweri imbaraga z'Imana ziracyuzuye ubuze ijambo rintera ubwoba buragira uti Imana yarimutse Imana yarimutse kuko so yimukiye mu mitima y'abantu yimukiye mu mitima y'abantu mbere twajyaga irunaka njye urugero nzi Kigali byari uburyohe nagiye mu gakinjiro bwa mbere barabwiriza ntahandi kurira kandi umuvuga buti umwuka wari yamanutse kuko iyo umwuka yaje akumaramo inkamba intimba zose ugataha uri furi ufite amahoro yo mu mutima ariko muri iki gihe ubona nyine ibintu bigenda bihinduka ubona ibintu bigenda bihinduka mbere nta muntu wasambaniraga mu rusengero mbere nta muntu wibaga mbere nta muntu wanyweraga itabi mu rusengero umuntu yajyaga mu rusengero afite rangaje y'ikintu kimuzanye kandi mu rusengero bakarutinya ariko shitani yarutinyutse reka nkoreshe iryo jambo kubera n'ababaruzi bose batinyutse mu rusengero mbere nta muntu nta muruzi wajyaga mu rusengero nkuko nari mbivuze ari kubona ibintu byose byarinjiye ariko haracyari 2007 bitse byapfukamira bayari urakoze cyane wende kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa ubuze uti Imana yimukiye mu mitima ubundi yabaga he yimukiye mu mitima gute so hari abantu bazi ko Imana yabaga mu rusengero mwari amatafari yubatswe n'amaboko y'abantu ariko impamvu mvuze ngo Imana yarimutse ubu ngubu Imana turi kwigenera mu mutima kuko hari ijambo Pawulo yavuze rero ngo mbese ntimuzi ko imibiri yanyu ari urusengero rw'Imana nicyo nishaka kuvuga yuko Imana iri muri twebwe ubu turayigendana ubu ngubu nta rusengero bazifunga zikamara imyaka ijana ubugingo ngiye bwakomeza kuba buzima kubera iri muri njyewe kandi iri muri njyewe dukomeza kuganira nk'uko umubyeyi aganira n'umwana Yesu aguha umugisha ubu ntabwo bikiri ngombwa yuko tujya gushakira ibihe byiza ku mudugudu wahana ibintu bigenda bihinduka so wenda mbwire abadukurikiye wenda irunaka haramutse uhujije ibisabwa abantu bagafungura ntabwo naca intege abo bantu bajyayo nanjye najyayo ariko iyo urebye usanga ibihe bya kera bitandukanye n'ibihe by'ubu ngubu urakoze cyane uragira uti ntangira ivugabutumwa natangiye nzenguruka ese duhere icyo gihe wazengurukanaga ubuhe butumwa nazengurukanaga ubutumwa bufite intego yo kwihana kwihana ibyaha igitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 35:8 kandi hazabaho inzira nyabagendwa iyo nzira izitwa inzira yo kwera abanduye imitima ntibazayiyoba ahubwo izaba inzira ya ba bandi abagenzi naho baba barabaswa ntibazayiyoba titre y'ubutumwa teme y'ubutumwa ni ukwezwa kwezwa umuntu kandi umuntu yezwa ibyaha kandi Yesu Kristo niwe weza umuntu
noneho kugira ngo abantu bakorere Imana bejejwe batiba bataroga ntanzika batagambana iri mu ijuru nibareba turi mwese isa Imana ivuga ati dore umwana wanjye na ambasaderi kuri ubu ngubu rero kubwira abantu kwatura ngo ni ukubatera ubwoba ntabwo numvikana nawe kuko umuntu wese uhumeka urwego rwose yabariho nese uhumeka urwego rwose yabariho ubuzima butarimo kwihana ibyaha ubuzima butarimo kwezwa ntabwo buba bwuzuye impamvu butaba bwuzuye nuko nyuma y'ubuzima hari ubundi ntabwo birangirira hano mu isi oya kandi urugero ndi nagiye gusengera umuntu Faisal yari umuntu ukomeye noneho mugeraho ari kumwuka dogiteri bari kumucunga gutyo bakurikirana uko umutima uri gutera nazamuye isengesho bari baje kumfata nyine ngo mbafashe gusenga nzamuye isengesho ndi kumwe n'abaganga gutyo ndi kubona mbona wa muntu arirekuye ari konsantaye areguye ukuguru afunze ingumi acomokoye mashine arangije ngo ndahiye we ngo ndabona abagabo bambaye ngo bambaye ubusa bafite udushoka bafite udufuni bari kuza kuntwara wa muntu yarangiye apfuye mbese uriya muntu yagize iherezo ryiza ni ukuvuga ko rero ibintu umuntu abamo niyagiye nibyo ajyana aho yakoreye umwami yakoreye niwe umusanganira ariko nsengera n'undi wari urangije kwiga i Butare ararwara twahimbanye no muri korali ararwara tukajya kumusengera ndakubwiza ukuri yaratashye karitse yose arahungabana abaturage bose bakavuga ngo nubwo yarangije kwiga ngo ariko yari afite umutima mwiza ntabwo yirataga yasuhuzaga abantu uri kumva ko abo bantu uko ari babiri bageze amaherezo atandukanye uri kumva ko nubwo wenda atari twe dutanga ubwami bw'imana ariko imirimo umuntu akora niyo imugaragariza aho uruhande agiyemo urwarirwa yesu aguha umugisha hanyuma duhite dusanisha iby'icyo gihe iyo wagendaga mu ivugabutumwa ugahita ubisanisha n'iki gihe kandi abavugabutumwa nanone uko tugenda mu ivugabutumwa impamvu mbivuzeho washoboraga kurangiza nka paruwasi hamwe ugasanga wagiye nk'amasaha abiri n'amaguru duhite tubisanisha n'ibyo uyu munsi so uri kumva ko icyenda gatandatu icyenda n'umunani kuzamura ahantu henshi twagiye dukoresha amaguru hari mu misozi ariko ndabyibuka njye mvuka igisenyi ariko imana nigeze nsenga ndi muri korali imana impa ubutumwa bwa paruwase ya rusekera iherereye muri byumba icyo gihe ngera imana yambwiye yuko nza gusanga paruwase mu masengesho iyo njya guhaguruka irambwira ngo kandi ndasanga ndakubanzirizayo wari uzi ko navuye igisenyi nkatega nkagira muri paruwasi ya rusekera nkasanga uhereye ku mushumba n'abapasitori n'abarimu bo barangije gusenga ariko bategereje umushyitsi imana iboherereje batavuganye nawe kuko icyo gihe nta telefone nari mfite noneho narahageze mu mudiyakoni iyo paruwasi ya rusekera iri hakurya za Kinihira iherereye mu ishyamba mpageze ndavuga ati ndi gushaka umushumba mfite ubutumwa imana yantumye umushumba niwe waje kunyakira aravuga ati karibu umukozi w'imana twari tugutegereje ntabwo tukugora tujya ku meza gufata ifunguro kuko bari bantegereje imana niyo kubabwira ngo ari inyuma araje tujya gufata ifunguro tumaze gufata ifunguro noneho umushumba n'abapasitori n'abakozi batandukanye baba bati dore wamushyitsi imana yatubwiye ngo yarahageze ndabibwira uri kumva ko ntabwo niyo guhaguruka ntafite icyangombwa kuko mu idini ya ADEPR dukomeza ibintu noneho ndakibereka gutyo barangije ako kanya bahita bampangira amatorero yose yagize iyo paruwasi yose ndayazenguruka ariko reka nkubwiye nakubitanye n'abadayimoni bafite ntabwo nabyibagirwa nawe reba kuba ndi muri zone kuko iwacu muri ADEPR hari ibyo bita ngo zone ubwo zone ni nk'amatorero atatu yahuriye hamwe ubwo ndi kubwiriza njye kubona mbona kwa kundi umwigisha aba ari hafi gusoza icyigisho
nkaho yakagombye kuvuga ati umuntu utsinzwe n'ijambo ry'Imana aho ngaho nje kubona mbona umuntu arahagurutse noneho numbijwe irambira ngo uriya muntu n'umurozi ndabanese ubu ndamufata ndabigenza gutse ahita agenda ajya hanze nkuko mbwiye ngo warahageze ayegamira hafi y'igiti cy'inturuso nje kubona mbona inzuki ziraje zizenguruka urusengero izindi nzuki zinsanga ku ruhimbi kuva ku nkweto na kwa kundi tuba dufashe mikorofone babura umuntu babona inzuki abakristo izindi nzuki abaririmbyi abashumba zihuzura naho noneho bagiye kwiruka ndabati ntabwo mwakwiruka ngo musige inzuki ahubwo twese reka dupfukame reka dupfukame noneho dusenge Imana idukuremo inzuki nta nubwo nasenze amasengesho menshi narabwira ati Mana ya Aburahamu Mana ya Isaka Mana ya Dawidi Mana yacu bwite dukuremo izi nzuki zituvemo nta muntu n'umwe ziriye narangije kuvuga ngo amen inzuki zatuvuyemo zikoze ishene ziragenda zijya munsi y'igiti aho ngaho Imana ibidukuyemo urupfu mu rusengero ubwo se urukumva imbaraga z'Imana zidakora zirakora ubwo ndabishimiye Imana ku Imana abanye nanjye bitandukanye n'ibiki gihe rero ndagira ngo wenda abadukurikiye baze kugarura amaso inyuma basubize amaso inyuma bongere barebe cya gihe cya mbere bibuke ya masengesho bajyaga basenga Imana ikavugana nabo ikabereka n'ibimenyetso impamvu mbivuze ni iyi ngiyi uri kumva abashumba bari bazi yuko hagiye kuza umushyitsi kandi umushyitsi ntabwo bari bafitanye gahunda ibi bihe biracyabaho byo kumva mwasenga Imana ikavuga ngo ngiye kubohereza umushyitsi kandi abazanira ubutumwa kandi wa mushyitsi koko akunda aboneke hita nawe wibuka bya bihe byawe bya bihe wagiranye n'Imana mu gihe cyatambutse uhite wibuka ubuti ese ibihe bizongera bigaruke mukozi w'Imana ibihe bizagaruka kuko uhereye niza amateka y'itorero kuko itorero ni ry'Imana yego niwe waryitangiye niwe warimeneye amaraso ikiremwa muntu ku isi turi munsi y'ukuboko w'Uwiteka Imana rero harahana izakanda haraha izakanda ububyutse bwongere buze ububyutse ni iki ni igihe umuntu ameze neza mu buryo bw'umwuka nta byaha afite muri we noneho njye nkaba mfite ubugyutse nawe ufite ubugyutse noneho akaba afite ubugyutse iyo abo bantu bahuriye hamwe Imana bakoresha ibintu biremereye ububyutse buzagaruka n'amakuru mbi afite nanabisinyira amakuru ububyutse buzagaruka nubwo habayeho gucika intege kwa bamwe gutyo bitewe n'iminsi turimo ariko ndabahumurije ngo bakomeze basenge kandi bakomeze begere Imana bakomeze bashakashake ikintu cyatuma Imana yishima kuko ko Imana ari kera nani uyu munsi nyakwiri imbaraga zawe ziracyuzuye rero ndabahumurije ndabakomeje ububyutse buzagaruka Yesu abahe umugisha tuvuze kuri iki kintu cy'ububyutse mpita nibuka natwe twigeze gusenga amasengesho y'iminsi itatu ku munsi wo kuyasoza Imana iruruka ivugana natwe ibwira buri muntu ngo navuge ikintu yumva ashaka kujya ndibuka ko uwo munsi natsi inyama ndagenda ngeze mu rugo kuko numvaga ari zo nkumbuye kandi nkumva ndashaka agasosi gatetse neza icyo gihe inyama narazibonye uzi munsi twagarukiye yo gusenga buri wese yaje ashima avuga ati icyo nasabye Imana yarakimpaye abantu b'Imana ndagira ngo twongere twibuke byabi ya twongere tubyibuke twongere twibuke byabi twongere tubyibuke Imana iracyakora kandi niba ufite isezerano y'ikimana yakubwiye ndika nguhurugira ikimana ngewe yankoreye yego nta byiringiro nari mfite byo kuzatura Kigali never no mu muryango wacu nta wigeze utura Kigali ahubwo ngewe nayo ndi muri korali niyo nyamasengesho Imana iratwishimira irangije duha amasezerano ikera n'umunani ndababuti bana banjye dore ndabishimiye ibi bintu mbabwiye nzabisohoza bamwe iragendera babwira yuko bazaba bameya abasirikare bakomeye barora ariko njyewe imbwira yuko nzatura Kigali naza kwambuka na feruje itubwira ibintu byinshi kandi by'Imana yavuze yarabishohoje ngambiriye kuvuga iki nta jambo Imana ivuga ngo rihari ntaryo nawe ndaguhumurije nawe udukurikiye niba ufite iby'Imana yakubwiye kugira ngo bisohore
hari uruhare rwawe ushyiraho uruhare umuntu ashyiraho ni ukwihana ibyaha no guca bugufi no kora imbuto zikwiriye abihanye noneho akareka matiku akareka manjwe we agashaka ikintu cyatumye imana inezerwa icyakabiri ntabwo imana ikorana n'abantu benshi ahabwo imana ikorana n'umuntu umwe urugero Eliya ku musozi Karumeli yamukoresheje umwe ariko agarura ihumure muri Isiraheli imana rero ko tugenda tuyisenga dufite ibyiringiro yuko ubu byose bizongera bikagaruka izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro amen ndagira ngo kano kanya ndacyari kuri yandi bivuga ngo twongere twibuke bya bihe bya mbere mbese nibuka nk'indirimbo twajyaga turirimba mugende mu misozi abariyo mubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe be kujya mu muriro ubona ugiye kubidukange dutegereje Mesiya kandi azaza Mesiya uri umugabo w'intwari pe iyo urambuye kuboko kwawe iminyaga n'imiraba birahunga kutazajyayo n'igihombo kubora senzu ukaririmba kandi ugasigara kutazajyayo n'igihombo n'andi makorasi menshi hambere muri kumva ko habaga hari ibihe biryoshye byabaga ari ibihe kandi n'isa niyo uganiriye n'abandi bantu koko barakubwira bati dukumbuye byabihe kwakwiyiriza dukumbuye kwa kuganira kw'abana b'Imana dukumbuye kwa guhoberana abantu bakuzura umwuka wera w'Imana ngira ngo nta bikibaho so ntabwo twavuga ngo nta bikibaho ibihe biriho usibye ko abantu bagiye bacika intege ariko hari iki Uwiteka agiye gukora kuko iyo tubona ko ibintu bikomeye no mu buzima bwa buri munsi iyo umuntu asenga akagira ibibazo byinshi akegereza Imana ntabwo Imana imakurira amaho hari Imana igihe umukize umusonga hari igihe usenga ukumva ufite amavuta ukumva ufitanye ubumwe n'Imana ariko hari icyo Uwiteka agambiriye gukora muri ibi bihe kandi ibi birakomeye bwana munyamakuru ibihe turimo birakomeye ubu nimvuga ngo ni bwa buhanuzi bwasohoye kuko isaha duhagazemo keretse abana bakijwe ejo bundi nibo batabimenya ariko ibyo duhagazemo n'ibindi bizaza biremereye byose byarahanuwe ngiye ndabyibuka 98 muri za bibiri kuzamuka ibi bihe turimo byo byarahanuwe iyo ndede Imana ivuze ibintu ikabisohoza ahubwo njyewe mpita nongera kugira ibyiringiro yuko nanjye iby'Imana yambwiye ku giti cyanjye izabisohoza murakoze nagira uti nanjye mpita ngira ibyiringiro nkagira kwizera kuko iby'Imana yambwiye izabisohoza hari ijambo ryiza uvuze uravuga uti ndabihamya neza yuko ibi bihe bizagaruka urabona wenda uri nk'ugira inama abantu kugira ngo ibihe byongere bigaruke wabagira nk'ihe nama nabagira inama yo gukomeza gusenga urugero nk'umuntu ufite urusengero bakaba bararufunze kandi kugira ngo agere ahantu hafunguye akaba yakoresha nk'ibirometero nka 5 kandi akaba nta bushobozi afite bwo gutega moto ikimana ishaka nuko uwo muntu akomeze abe mu mwanya akomeze asenge akomeze yihane ibyaha akomeze avugisha ukuri yere imbuto zikwiriye abihanya mbese akomeze asenge imbaraga z'Imana imbaraga z'Umwuka Wera zimumanukire isaha n'isa ntago natangaza ukwezi cyangwa umwaka y'igihe ibihe bizagarukira ariko iyo umuntu asenga abafite abari free abameze neza mu buryo bw'umwuka Imana izabigarura rero Yesu aguha umugisha reka duhite dukomeza igihe Imana yagutumaga wenda kujya gukorera umurimo wayo hanze
wabyakiriye ute wagiye uri muntu ki ndagira ngo umiye iyo shusho iyo shusho buriya nagiye mfite ubwoba kuko nurira bwa mbere imodoka ya Jaguar ngiye Kampala hari mu mujyi wa Kampala buriya hari ibintu Imana itubwira ahubwo ikagucisha muri kabisohoza nari mfite igiterane umukoma imukoma mu karere ka Rusizi icyo gihe yari yo paruwasi yobona Rugomo Katofili noneho nkubitana n'umuvuga butumwa wa CGM ariko akaba ari muri bavuga butumwa bafite indi system yabazanye arambwira ati dore igiterane nagutegura igiterane turabipanga ariko njya Kampala tururira turira Jaguar turakatisha ngeze Kampala nsanga numwe sikoro namaze iminsi ine ndara muri Gorodire kugira ngo mpave kubera ngo wari ufite amafaranga naramye ngenze umukozi w'Imana igitane wambwiye cyahindutse no nihangane uncakire nibura ahantu baba basenga mu mibyizi nibura tuzava inaha kuri ubu butaka ariko nkandagiye mu rusengero kuko urahamenyereye nta nubwo nanakugora ese kutari umushumba byarahindutse ngewe ndamwegeroza ariko udufaranga twose niwe wari utumbikiye anjyana ku mupasi witwa Kayijuka akaba yarayoboye ububyutse bwo mu bibare mpageze ubu nari maze iminsi itatu ntarakaraba nawe iyo myenda yose ngeze kwa Kayijuka mpasanga abandi bantu benshi tuziranye mpita mbwira Kayijuka mpita mukura ku ruhembe ndabatujye muri ofisi nkubwire ndakinga mutekereza agahinda kose nagize n'umubabaro wose ndangije nawe ati nyakubaha mushuma niba warahamagawe n'Imana ndashaka kunkorera ibintu bibiri icya mbere ndashaka ko umpa amazi nkamaza nkakaraba icya kabiri ndashaka ko umpa umwanya wo kuryama umwanya wo kuryama nibura nkarya mu masaha atatu mutekereza nyine wa muvuga butumwa ibyo yankoreye icya kane ndashaka nibura kuza kuma nibwo ampa iminota 10 cyangwa 15 yo kuza kubwiriza uko nagendaga bimutekereza agira moshiyo aravuga ati hangane ama mudiyakoni ndagenda karaba imyenda nawe ukumva yirahindanye noneho bahita bankodeshereza indi myenda cyari gitano cy'amasengesho ariko gifite imbaraga nahasanze nk'abakirisitu barenga nka 500 hari mu mujyi wa Kampala neza igatwe noneho ngarutse nyuma ya saa sita naje mfite nawe urukumva nyine naje mfite ubusijeni nambaye imyenda myiza yampaye isaha arabati bwiriza ningiyoboye urusengero bwiriza isaha ndabwiriza urukumva ndakagahinda n'iki kose n'amavuta ndabwiriza umuriro uraka ubu Imana yo kubwiriza ni iyanjye mwaba muri babiri mwaba muri batatu mwaba muri upfa kumpa imikoro ngo mbwirize ndakubwiriza ukumva nawe kuko umwuka we twe turavuga ariko umwuka wera akabishimangira mu bantu nguko nageze Kampala ndangije kubwiriza njya muri ofisi kwa Kayijuka ndamanye rero nzavangaha ndava mu biganza byawe subira i Kigali kuva icyo gihe sindabona amavuga bitumwe niba yarapfuye niba ariho niba yaragiye mu kindi gihugu ntabwo mbizi ariko nguko uko nabwirije mu kindi gihugu bwa mbere uri kumva ko ntabwo byari byoroshye ni ukuvuga ngo abateka mutwe si abanone ntabwo ari abanone ntabwo ari abanone kandi no mu isezerano rya kera bakozeho ntabwo ari abanone ariko njya kubwiriza Kampala bwa mbere nuko byangendeke ariko ntakuye n'umugisha nakuye n'umugisha gutyo makura abantu bakajya bampamagara hari igihe tuvuga umugisha abantu bagahita bumva amafaranga ariko njyewe iyo umuntu ampamagaye akambwira ati mwene data rora gutyo ndagukunda mfasha gusenga kuko iyo mpana ari iyanjye numva nishimye ndamusengera Imana ikabikora cyangwa ikarorera ariko njyewe musengera mfite ibyiringiro kuko Imana iri muri njyewe kandi Imana yaravuze ati nimunsabe nzabikora yasaguha umugisha wenda tugana ku musozo ni nk'iki wumva wabwira abadukurikiye ikintu nabwira abadukurikiye tutaragera ku musozo nuko imbaraga z'Imana zirakora ntabwo ari ibyo gusa Imana yankoresheje ikadukura inzuki mu rusengero oya nasengeye n'umuntu inyamasheke muri paruwasi ya ADEPR Ngangi ari umudiyakoni amaze amezi atandatu akururuka nk'inzoka
noneho barantumira njya kubaganiriza ijambo ry'Imana noneho ndi kumwe n'umushumba witwa Jacques tuyikarengera Jacques arebye amavuta n'ibyo Imana ikoreye mu rusengero ahita ndwirwara ati ngwino yatsa moto yaje tujya kureba wa mudiyakoni kugira ngo ave mu cyumba atugereho muri salle yaje akururuka nk'inzoka noneho tubwira Jacques nabati ni umuntu aje atugezeho wowe urasenga uratangira hasi mu birenge ukandakanda nange ntangire ku mutwe tugire duhura ariko tuvuge twaturi imbaraga z'Imana zimuhagurutse mu izina rya Yesu byagenze gute uwo yagiye mu murima akubita isuka ku kanuga k'uburozi ahita yikubita hasi baravuza ntawe batavuje ariko amakuru mfite kano kanyu utavugana nuko wa muntu ni muzima twahavuye akize uyu uragenda yarakize ubwo rero niba mu bitaro baramunaniwe imbaraga z'Imana zikadukoresha agahaguruka urukumva mbese negera ku musozo imbaraga z'Imana zirakora ntabwo ari ibyo gusa negera ku musozo ntabwo ari ibyo gusa ni byinshi nagiye Rubavu hari mu nkengero za DPR hari hafi y'umujyi nafashe umurozi kabuti uhagarariye abarozi bose mu karere ka Rubavu mufatira mu iteraniro Imana ikunda kunkoresha ariko iza intunguye noneho kugera ku musozo noneho Imana yambwira ngo uriya mudamu wambaye agatambaro ngo ni umurozi ariko ndamukunda kuruta ngo abantu bose barahangaha iyo wize na teoloji ufite amahugurwa y'ishuri hari ukuntu ubihuza nyine ndamuhamagara nsanga aho ngaho ndamubwira nti ndashaka ngo umanze wihane uwo muntu arihana aratura yaroroye inzoka z'impiri eshatu mu kimuga zivuga amajwi nk'ay'abantu yaroroze abapasitori yaroroze abashumba kuva uwo munsi yabaye umuntu muzima imbaraga z'Imana zirakora ngambiriye kubwira abantu mwebwe mudukurikiye muherereye mu Rwanda n'abari ku migabane y'isi itandukanye imbaraga z'Imana ziracyakora urwego rwose waba uriho abenshi bavukira amezi icyenda ariko hagiye n'abandi bagenda bahura n'ibibazo bakavukira amezi icumi bakavukira amezi cumi n'abiri bitewe n'ibyo baciyemo bitandukanye niba uhumeka ukaba uri i Burayi ukaba uri mu Buholandi ukaba uri mu Bufaransa ukaba uri ku Kimisagara ukaba uri igikondo ukaba uhumeka ndabwira abantu bakijijwe n'abitiriwe izina ry'Imana n'abatarakezwa Imana iriho imbaraga z'Imana zirakora Imana iba mu bantu Imana ituvugiramo kandi Imana iri hejuru y'imbaraga zose zikorera ku isi Imana iri hejuru y'imbaraga z'ubwenge Imana iri hejuru y'abapfumu Imana iri hejuru y'abadayimoni ngambiriye kukubwira ngo wowe wongere usenge usane igicaniro ihema ry'Imana ryongere rize muri wowe nicyo nkutangariza inegera kuri finali tugasenga Imana iriho kandi nta jambo Imana ivuga ngo rihere Yesu abaha umugisha murakoze reka dusenge Mana Data wa twese uri Imana ikomeye uri Imana ivuga ibyo uvuze ukabisohoza dusengeye abantu bose bazadukurikira muri kino kiganiro dukoze nari ngambire kubabwira yuko imbaraga z'Imana zigikora kandi uko wari uri kera na n'uyu munsi kukikora uhabwa icyubahiro wisanze uriho wisanga ufite ububasha wisanga ufite ubushobozi uri Imana ikura hasi igashyira hejuru uri Imana ikura hejuru igacisha bugufi nsengeye abantu bose bazadukurikira abari hafi n'abari kure kugira ngo ubakize indwara zikomeye kuko uri Imana ikiza ukiza ibyaha ugakiza n'indwara abarwaye diyabete abarwaye kanseri abarwaye indwara zitandukanye nohereza imbaraga zikiza mu bugingo bwabo no mu mibiri yabo kugira ngo bakire kandi ntabwo ari icyo gusa ahubwo bakize n'ibyaha babe abantu bazima babe abantu batunganye n'uzahagarara ku bicu ukavuga ngo uwere n'iyere twese tuzagusanganira tugushime yuko mbeshe gusanga kwacu mu izina rya Yesu amen.